Uyu muntu se ko ndeba nsa naho muzi? Oya, ubuse yaba ari we? No, ntabwo nkunzi, ntabwo ari we, ntabwo ari we. Hari ndi kureba nabi. Muzi ari umusirimu, ari umuhungu ufite amafaranga, afite imodoka, umuhungu wishimye ntacyo abuze. Yabaye umusazi atese, yaje gusara. Oya, ntabwo ari we. Hari n'ibindi kwimashina. No, ntabwo ari we. Kangenda ariko ntabwo ari we, nibeshye. Umeze neza? Meze neza. Umeze fresh? Yeah. Si two dusuko noneho washyizeho? Atubonye. Natubonye. Yego. Ariko urasa neza cyane. Thank you. Uraseka. Nawe. Urumva, n'ubundi nsanzwe nkunda abakobwa bareshya nawe. Ntabwo wadireka kuko. Ni ukuri. Urumva mfite umutima waburagamo ikintu ariko ukigeramo wese uba full. Ubwo se nanjye nuko chéri, kandi ndagukunda. Kandi chéri, ikintu ngukundira ni uko unyitaho, wemeye yuko tubana, sibyo? Ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda. I love you. Ongera useke. Forever. Okay. Mbese gahunda y'uyu munsi imeze gute? Gahunda y'uyu munsi? Ntabwo wagiye ku kazi? Oya. Ni hano mu rugo. Mbese kuki utagiye ku kazi? Cyangwa uri muri konje? Oya, nayo nkutegereje. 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 Ndashaka kuzagukorera ibintu bya danger murebe. De. Ndakumva Emery. Meze neza se? Ndaho meze neza. Urebye. Bazi ko nzi ko ntari bunagusange hano. Ubundi sizo ngo wari kuhansanga. Ari uko ugize amahirwe nkaba tuhahuriye. N'ubundi nanjye ntabwo nari ndi hano. Hari ahantu nari nagiye. Ariko mucyo urasa neza. Yego. Se buri gihe uba uvuga ko umeze neza. Uvuye kuri banki sha. Ikintu cyitwa icyangwe ni ikintu cyawe. Yego. Aha, none se wowe amakuru y'iminsi aho? Sha. Bazuta amakuru y'Ubugande. Bimeze bite se? Hariyo urufaranga se? Umva, si amafaranga gusa. Niba icyo nabonye hari ahantu barakora. None hari imikorere nanjye nzi. Nyine ibintu by'imisoro. Business yose bakora barakorekana ikaninga neza nta kibazo. Mbega nyine upfa kuba nyine uri umuntu uzi gukora. Iyo ugifite gahunda urakora ugatana amafaranga nyine ukabona ko ufite umusaruro nyine. Shaho se numva aho ngaho ubwo ariho heza. Nawe aho se ngaho warafatishije rero. Wazaje nkakujyana se nabikubwiye. Niyo mpamvu ko amafaranga rukuriho mwana. Umva. Amafaranga ruri kugaragaraho pe. Se wazaje nkakujyana. Nta kuntu usigaye usa. Style uzimereye nawe usigaye no kwambara mini. Nyange nkabirize sinazambaraga se. Cyo kurana ntabwo nakundaga amakanzu. Ariko sho hari abahungu b'i Bugande. Bakunda kuba abanyarwandakazi. Nanjye njya mbyumva. Umva nyirabanterera induru. Umunyarwanda urashaka amafaranga. Umuntu ariko babizi no kuba ikinyarwanda neza. Unataka pesa ngo pesa ni Tanzania. Yani urashaka amafaranga. Nyine abavuga nawe atazi n'ibyo ari kuvuga ibyo. Ese wakora icyo gikapu ngo ntabwo cyo kuvuna cyangwa kiri minota niyo mpamvu bakikubanza kugira. Sha wapi nta n'ikintu kibereye muri mashini yanjye. Nyanze kwirirwa nikoreye imyenda nyine nyisigayo. Hari umukire sha wazabona n'iyindi cyangwa ukambara ibyo wasize. Njye nakwambara ibintu byariya. Nshaka kureba style zose ahubwo unyereke. Niba hari post z'abantu nyine ugira bapostinga imyenda. Asobize se. Shopping online, numva ndashaka gucya. Nubwo nta mafaranga ngira, ariko nanjye nkunda gusa neza. Nikundira nyine imyenda yo mu Rwanda. Style zanyu ndazikunda nyine kuruta iza hariya. Niyo nshaka kwambara Ngo ijya style z'inanga ziba ari nziza reka. Hari igihe usanga ari byose ari imangazi bisa. Oya, ni uko baba babyishyizemo reka. Iyo uberwa uberwa ntibiguteye neza se, ukajya umenya ko. Be. Karame. Ndashaka guporopoza akantu. Numva ntabwo duheruka gutemberana muri Kigali, ndashaka ko dutemberana. Ushaka ko dutembera? Ndashaka ko dutembera tukajya kureba Kigali ukuntu imeze, sibyo? Si bébé, waretse tukaba tugumye hano, tukaba tuganira, sibyo? Chérie, humura, n'ubundi turagenda. Aho tuza turaza tugaruke, sibyo? Na bya bindi byose turabikora. Urabikumbuye? Eh, byataye. Chéri, nawe uranyica rwose. Ndabikumbuye. Aka Nk'uko kanya? Si nimugoroba se byaba bibuze amasaha buciyemo yose? Siko amasaha ahita anganira nk'imyaka 15, nuko Nimugoroba. 15 n'amagarama makeya. Ndabiguha, nta kibazo. Urabiyemo. Ako twavuga kubera ko turi kuganiraho gakeya, tukagenda mu kanya. Ubundi turimo kuganira, sibyo? Turagenda mu kanya. Umva rero ikintu nshaka kugutembereza, nkakwereka Kigali. Wowe ushobora kuba warayivukiyemo ariko utayizi. Urantembereza? Ndagutembera. Convention. Convention, urumva, mujyane mu Biryogo. Mu biryo. Urumva? Yego. Mujyane ahantu bita Ikinyinya. Ikinyinya? Eh, Ikinyinya. Ni heza. Kinyinya haba za madamu Samaki, za madamu Samaki ujya wumva, ujya ubona muri televiziyo. Kinyinya zirahaba, niho zituye. Hari agace zituyemo, harimo n'imwe tuziranye. Mbese bébé, njye ntabwo nahita mba mudamu Samaki. Si wumva waba madamu Samaki cyangwa waba koga samaki ukiri umukobwa? Yego. Abakobwa samaki, ubundi nanjye nkaba gabo samaki. Gabo Samaki. Urumva? Ariko be nyine ikintu ngiye gusaba, sijya tuba turi kumwe ntukarakare. Iyo urakaye hano hahita hazaho utuntu gatumera nk'umukecuru. Numva ujye useka, ujye ugira iki. Nzajya nseka chéri. Jya useka. Ese ubundi kamubaza, wajya wigeze kumbwira ko wari ufite boyfriend? Yego. Mwatandukanyishijwe n'iki? Ntabwo yanyitagaho chéri nk'uko nyitaho. Ntabwo yakwitagaho? Yego, kandi wowe nyitaho mu bintu byose nshaka. Waramwanze urankunda? Ndaravuga nti ndagukunda, sibyo? Wenda ndagukunda n'umutima wanjye wose kabisa. Nanjye ndagukunda chéri. Ndagukunda. Zenguruka ndebe. Wawu, ahubwo tureke kugenda, tujye dusubira mu nzu. Ni byiza, uhitemo. Nibyo naguhitiramo. Aya, tujya gutembera kuko wabivuze, nabikubwiye karabyanga, ariko reka tujye gutembera, sibyo? Tugende. Nzajya musomagura turi muri ngaho tugende, nzajya muvamo. Ariko se we, uretse gatoya mvuze kuberwa, ndibuka hari umutipe w'inshuti yanjye nyine wakundaga kwambara nyine ukavuga uti kabisa ako se uramuzi cenga. Ibigoko. Amakuru? Uzi kuheruka inzira mu kiwe. Cengo, bite byo ntamuheruka? Ahubwo se ubwo ntabwo urumva waciye uza, ntabwo waciye hano ruguru? Kuri kaburimbo se. Ukaba utamubonye? Shara kuri botike kwa Madeleine. Aba ari aho ku muhanda wa muntu we. Umwagenti se ni umumotari, akora iki? Byararangiye, cenko yabaye umusazi ku muhanda, yirirwa atoragura amashashi. Umusazi, umusazi byo kwirukanka. Yari asisaze n'isibyo no gusara, abanza yarasaraguritse. Urabeshya, umuhungu w'umusirimu kuriya? Byararangiye, yaraherutse nawe aha. Baramuroze se? Nabonye kuriya ni amakuru mufiteho byinshi, ariko ni ukuri yarasaze, yirirwa atoragura amashashi n'ibicupa ari mu muhanda. Ahubwo ni kuki utamubonye ubwo ngubwo kandi ari Shenko. iwacu? Shenko nzi yarasaze. Uzi yewe ni cenko wa wundi uzi ntabwo? Ushobora kuba uri kumwitiranya. Gusa ubu aka kanya ndamuyobewe nawe. Umuhungu wa muhungu wirabura tuziranyeho wakunda kwigira iniga, mva. Ushobora kuba wenda hari undi uri kumbwira atari we. Ega nanjye ndamuzi. Ni wa musore nyine wirabura ukuntu, urumva, wambaraga amaherena, yari afite imodoka. Mwe wari umusitari nyine, ubona w'iniga ufite amafaranga. Yari afite n'uruganda rw'amakaro. Erega yacaga hano mu modoka, ariko ntabwo yajyaga yitwara, ntabwo muzi. Umusimu ni we se? Niwe ndi kukubwira. Ntabwo byashoboka. Nukuri. Ntabwo Cenko yaba yarasaze. Ntabwo kisa yasara ate? Nyamara yarasaze, byarayayutse. Ariko isi irahinduka koko. Ngo nari nzi ko wanamubonye, ahubwo ruguru nawe nari nzi ko uri kwibaraguza. Cenko yarasaze, Jesus. Ubuse kandi muzi ingoma kugira ngo ubyemerere. Hanyuma se wa mushiri w'irana? Kanase ibyo byamushiri wese ubwo ndabizi ngewe. Urumva baba bakiri kumwe kandi uriya mutipe yarabaye umusazi. Soko ni gute umenya amakuru y'umuhungu n'umenya y'umukobwa kandi ari couple Kandi yarizwe uvuga muri ko nawe karitsiye bahoraga bagenda? umuhungu nanjye ibyo ntabwo mbizi neza, sibyo kumubona ni umusazi utoragura ibishingwe hariya muri poubelle, niwe uri gukubura imihanda ya hano. Yari atarasezerana? Ibyo simbizi, ntabwo nzi ibyabo, ariko ubwo baratandukanye nawe ushyira mu gaciro, gusa ubwo baba bagikundana. Cenko yarasaze. Uriya mukobwa nawe yari umusirimu, nta mutipe nubwo ari umusirimu, akumva ntabwo baba bakiri kumwe. Kavemo abakobwa rega nawe gusa yaba ari kumwe n'umuhungu w'umusazi ngo bagere kuki? Ariko uretse gato, mva nkubwire. Ikize kandi? Mva mfashe ino bag. Ugiye se kandi? Mfashe bag. Ntose ugiye? Se uriya mukobwa agiye ra? Yo musaza, musaza, musaza. Neza se? Biragenda. Meze bite? Bimeze neza. Bimeze neza. Meze bite wala? Meze bite wala? Bimeze bite? Naguhonda karifi. Oya se. Naguhonda karifi. Neza se wala? Ako se wala meze bite mwana? Naguhonda karifi. Siko ndiya mani we uba wahindutse mwana. Byaje kugenda gute? Byagenze gute? Genda umusirikare. Uri umusirikare. Genda Iyi ni imbunda. Wewe. Iyi ni Genda imbunda. barasa. Turase turebe. Iyi ni imbunda. Turase turebe wala. Genda umusirikare. Gasa ndebe, gasa ndebe. Gasa ndebe. Genda umusirikare. Ariko se mwana ko mutaba. Ndiya musa. Ngo muvuke no mura. Yari mubona ari umunsi umwe uzasara ukamera nka reka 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 reka. Wala. Umurara se none byagenze bite? Ariko ngo ni neza musaza. Musaza, Yewe. Genda umusirikare. uri umusirikare. Eh, Ufite inyenyeri zingahe? Genda umusirikare. Inyenyeri zingahe? 10, 15. 15. Sibose wala. Dege. Ngomba gapisi, gapisi. Tuvemo, tuvemo. Gapisi. Ah, Twiviremo. Neza se? Twiviremo mwana. Ndabona bye bye bye. Cyeko ndavuze ngo sinya ahangaha, gira vuba. Se bibi, wabaye iki none? Sinya ahangaha, ibindi byose uri kumbwira ntabwo bikureba. Okay, nshobora gusinya. Ariko se muri ubu buryo? Muri ubu buryo? Wasinye ko ibindi turi buze kubivugana, sinya. Ariko wibuka neza ko ibyo ndi gusinyira ari ibyanjye. Mba mubwire. Nimba sunzi. Ndakunda. Mbonye uriya musore ni umucitse intege pe, nubwo wowe utamubonye neza, ariko njyewe nimba ari ikintu cya mbere nanga kubona umusore turi mu rugero rumwe atabayeho neza. Se bebe, wagiye wiruka kuri gufasha imbabare? Imbabare se nyine, none ninafashe imbabare urumva nzabona gute ijoro? Ibintu byose ari ukwirirwa ufashe ufashe ufashe, amafaranga umaze kudushyiraho kubera kwirirwa ufasha. Shiri wanjye, umva nkubwire, umva rero ikintu nagushakira, ndashaka yuko unguriza 50,000. Uguriza 50,000? Yego. Kare kari amafaranga afite. Shiri, mpereza 50,000 nijya kuri banki. Ugiye kuyakoresha iki se? Ugiye gufasha muri muntu? Mbese hano umuhungu atababaje. No muhungu reba umuhungu ungana kuriya yagakwiye kuba afite iterambere, yagakwiye kuba afite ahantu ageze. Ariko yirwa mu muhanda arimo gutoragura Ako bebe wajya ureka ubutesi. Ntabwo ari ubutesi. Atari ubutesi 50,000 uri kubyumva? Aho shere ubundi mukobwa utagira impuhwe umeze gute? Iyo ubonye abantu bameze kuriya, Bebe ntabwo ari kutagira ubaze 50,000 ukagenda ukabihereza umuntu. Ubonye n'ubu na miliyoni nyifite uriya muhungu nayimuha. Bebe waba ukabije. Kandi ntabwo ayo mafaranga ndibayafata ngo nyamuhe kuko afite ikibazo cyo mu mutwe. Ngende yafata ngende ndebe ikibazo anafite. Ndashaka no kumufatisha. Ako bebe ntuzongere ibyo ntabwo mbikunda. Hanyuma se n'iki cyanyemeza yuko uri bunsubize amafaranga yanjye? Ashaka ko dukundana ubu ugiye kuba muri amafaranga yanjye isaba ari ayawe. Bebe nawe ugiye ko ibyo bintu mbwira ikintu cyatuma kinyemeza yuko uri bunsubize amafaranga yawe. Amafaranga nyine saba ari ayanjye. Ayawe. Aba ari aya oya. Ashaka kuki kuna amafaranga cyane. Simba nayakoreshe mba nayavunikiye. Noneho uri kuvuga ngo ugiye gutanga 50 kandi mbona ugira amafaranga menshi. Okay ntabwo wamfasha tu basi ukazana 25 nanjye ngafata 25 tugafasha uriya muntu. Ya nayo ntabwo amafaranga mfite ngiye yo gutanga. Ndimo kubwira sibyo mbabarira amafaranga basi umpa amafaranga. Nimba wumva utamfasha basi ngiye nguriza 50 nijya mu kanya nijya dore burije nijya kuri banki ejo mu gitondo ngiye nzayaguha. Bebe uzayansubiza. Sheri ntabwo nakubeshya. Mbabarira mfashe n'umutima wanjye mfashe uriya muntu. Uramutse utayampaye sheri byaba bibi. Oya amafaranga nzayaguha. Nzaguhana umutima rwose mwiza njyewe n'umutima wanjye wose kandi ndagukunda. Naguhe kare gute? Bebe Jya nakubwiye ngo jya useka. Nyine ikibazo ari ukubuza. Seka. Amafaranga ni nuko wumva ukuntu amafaranga bigeze aho ngaho. Seka tujye gufasha uriya muntu dore arababaye sibyo? Okay, ngiye kuyaguhereza ariko uyansubize faranga yanjye. Bebe mbahubwire ngiye kuyaguhereza ariko urabisenyera yuko nyaguhaye ndakuzi. Ugiye kumfatisha bike nsinye? Yaha urasinya nk'eshanu ahubwo sinya tini kugira ngo umenye ko unyaguhaye. Ni ukuvuga ngo no kwishyura njyana umuyobozi. Natakujyana ariko ibyo bisigura amafaranga avuna. Ndakwishyuza ugiye kuyaguhereza usinya yuko guhaye amafaranga sibyo? Nta kibazo nimba ari kubyumva. Yayansubiza ugomba yaje iriya kuri telefone. Ko tugomba kubisinyira sibyo? Sinya ahangaha ubuyobozi bwa nizere ko uri buyansubize. Sheri mu muhanda yaguye. Ni iki ngiki? Ni iki gikobwa? Ni iki gikobwa? Ngo amafaranga nyasinyire. Ngo amafaranga nyasinyire ni iki gikobwa? Ndakizi. Ni wewe wantwariye ibintu byanjye byose. Ni iki gikobwa cyitwa Rana. Cyitwa Rana. Nicyo cyantwariye ibintu byanjye byose. Ni iki ngiki? Ni iki ngiki cyantwariye ibintu byanjye byose. Ni iki ngiki cyantwaye ibintu byanjye. Ni iki ngiki cyarambwiye ngo nzabisinyira ngo ibintu byose. Amafaranga ngo nzayasinyira. Arambeshyera. Ntabwo muzi. Ni uyu nguyu utwara abana uyu nguyu. Uyu nguyu utwara abana uyu nguyu. Ni uyu nguyu utwara abana yamaye ji ya mango uyu nguyu. Uyu nguyu yamaye ji ya mango. Arambwira ngo amafaranga ngo ndaje nyasinyire. Cyantwariye imitungo yanjye. Cyantwariye imitungo yanjye. Rana yamaye ji ya mango. Yantwariye imitungo yanjye. Amafaranga yanjye narayasinyiye. Chenko ni wowe. Nuwabaye gutya. Rana yantwariye imitungo yanjye. Ikiriya gikobwa. Kiriya gikobwa. Jesus Christ. Rana. Kiriya gikobwa. Simeruka ukundana Chenko. Uyu mukobwa uramuzi? Ndamuzi ni girlfriend w'uyu nguyu. Uyu nguyu muzi afite imitungo, afite imodoka, ari umuhungu mukire usa neza. Yantwariye imitungo yanjye. Rana, Chenko yabaye iki? Yantwariye imitungo yanjye. Kumbe niyo mpamvu ukunda amafaranga bigeze hariya. Niwe wamugize gutya Dona, niwe wamugize gutya. Oya. Mana y'isi! Iki ngiki. Ntabwo uri umukobwa mwiza. Iki ngiki. Ntabwo uri umukobwa mwiza. Iki ngiki cyangwa hari Washitani, niwe wabize umuhungu gutya. Oya. Iki ngiki. Ukuntu wagize umwana w'abandi, ukuntu wagize umwana w'abandi. Uyu musore yari umusore, yari umuhungu mwiza Iki ufite ngiki cyantwariye amafaranga. imitungo yanjye. Oya, Adrian. Cyantwariye imitungo yanjye. Oya. Cenko, Iki ngiki cyantwariye imitungo yanjye. Wenda kujyana. Kurira umugati. Oya. Umva, umva, umva. Jyana hano jyana hano mu Cyantwariye imitungo yanjye. Mujyane, mujyane. Iki Cenko, ngiki. Cenko, mva nkubwire, sibyo? Haguruka nkwereke, haguruka nkwereke, haguruka nkwereke tujyane. Ntabwo unyibuka njyewe, Cenko. Cyantwariye imitungo yanjye. Cenko, njye ntabwo unyibuka. Ibaze ko Wantwariye atakinyibuka. imitungo yanjye. Uri shitani wa mukobwa we. Haguruka, haguruka. Mwantwariye imitungo yanjye, murashaka Cenko. nanjye kuntwara. Oya, ntabwo ujyana n'uyu nguyu, Ngwino ujyana tujyane. n'uyu. Njye ntacyo ngutwara, ntabwo ngirana, sibyo? Ntacyo ngutwara. Kiriya kibanza kigende kiriya. Genda. Baragenda. Kigende. Hano wa shitani. Kigende. Dore uko asa, Cenko. Cyantwariye imitungo Ngwino yanjye. twigendere. Cyantwariye imitungo Mwihorere. yanjye. Mwihorere, Cenko, mwihorere. Cyantwariye imitungo yanjye. Isi n'ijuru! Tugende. Cenko, mwihorere.